ndashaka kumusobanurira habaho kunyara ndetse no kuruha biratandukanye cyane. Kunyara ni amavangingo menshi aturuka mu mpande zose z'igitsina, aza cyane cyane iyo bari gukubitisha sebisekuru. Ubwo nahise muhina nyine kuri rugongo. Sebisekuru amuzifani nde sebisekuru ntabwo mwibuka neza. Namwibutse sebisekuru sasekuru niba kubitisha nyine kugira amazi aboneke. Hanyuma naho umugore urumva iyo ni amazi nabwo ku mazi. Kunyara k'umugore ni amavangingo menshi aturuka impande zose z'igitsina, akaza cyane ari uko umugore yishimye kandi bamukura kuri kiritorisi. Ikindi kandi buriya n'umugore ngo barebe amenye ko amazi afite ashobora gukina na kiritorisi y'amazi akizana cyane rwose byakunda. Ntabwo tubigishije kwikinisha, ntabwo ari ukwikinisha, ntabwo tubwiye gukinisha. Ushaka gupima umugore kugira amazi nkandi wapimira, ariko nabwo ntiwapfa kubipima gutyo gusa utanezerewe. Ujya ubyishyira mu bikaza, ubyishyizeho mu mutwe byaza, ariko ntabwo ari nk'ukubonye. Ubyishyira mu mutwe bikaza, ugakubita ukuzana n'agatoki, hanyuma amazi akaza niho uzabimenya. Hanyuma noneho ukora ububere babyita koro sekresiyo. Umugore ashaka kutagaragaza amazi ariko aba yoroshye ubwo bubere, ariko ikigaragara ni uko umugore ufite ububere n'amazi aba ayafite. Ahubwo ikigaragara ni uko amavangingo ahantu amazi agomba guca haba harazibye. N'uwo mugabo agakubita amugore kuva amazi asa n'ashaka kuza, ariko ntagira inzira cyangwa akumva hari ukuvipfanye. Ikiyafunze kinini iki n'abadamu batajya birekura, ahubwo ntabwo bajya birekura. Bakavuga ngo ntigera ku buriri cyangwa se ndato z'uburi ndetse n'ando z'amashuka. Abadamu ntibwige kwirekura, wiyoroshye uryoherwe n'icyo gikorwa, wirekure wiyoroshye. N'inyungu zawe reka kwikanezerwa, reka kwikanira iyoroshye kandi umugabo nakurura umugore kugira ngo byorohereze iki ya misemburo ica muri za ngingo ihaze buri kujya muri amavangingo abona hagatuka. Mu gifaransa abagore banyara babita le femme fontaine, urumva ni abagore bagira amazi menshi. Ubwo kandi ndizere ko mbona kubyumva, kunyara cyangwa kuzana amavangingo akaza ari menshi ni byiza cyane, bishimisha umugabo. Umugore unyara afata nk'ufite ubutunzi ko umugabo we umugabo kumva yaguye ashashe. Ubwo rero nawe amazi ushobora kuyafasha uyafite, ariko kuko imibonano ntabwo uyikunda nta n'ubwo ujya unayishyiramo, niyo mpamvu ntabwo amazi ushobora kuyabona. Ariko kandi hari n'ubwo umudamu ashobora kuba afite ayo mavangingo ariko afite umugabo utazi kuyashaka. Umugabo akumva yuko ngo ni ukunyara ariko ntabwo azi uko babikora. Ntabwo turi buhagere. Noneho harimo n'abagore bagira amazi ariko ntakunda imibonano ngo ayishyiremo, kandi kuyanywa amazi aze nuko umugore aba yaryohewe nuko umugore aba yishimye. Ntabwo amazi apfa kuzana gutya gusa. Ubwo rero bisaba umugore we nawe ugiremo uruhare, umugabo nawe utegure, nawe umutegure, ubone ko ari n'inyungu zawe kugira ngo nawe unezerwe. Kuko umugabo we rero urayirangirize, nutagiramo uruhare ngo nawe urangize, igihombo ni kuri wowe ntabwo ari umugabo. Uzasakuza umugabo ni iki? Ariko ntabwo atagize, ahubwo ikibazo cyari wowe. Uragenda ukikomeza ukamera nk'umuntu urimo guhekenya imyumbati cyangwa se nk'umuntu urimo kurwana n'amaguru cyangwa se nk'imbwa iri guhekenya igufwa cyangwa imbwa cyangwa se ihwa. Iyo ni uruhu, ahubwo iyo se imbwa irwana n'uruhu iyo bikwaho inyama cyane rwose. Ubwo rero mujye mureka kwikomeza kandi ntuzave mu nta mazi ugira. Umugabo ashobora kugutegura imvura ryo, ariko nawe nta ruhare uhagije wabigizemo, ntabwo uzagira kwifungura muri ngo amazi. Hari abibano agashyiramo konsantarasiyo akikomeza mu gihe umugabo amushakisha ari amazi, ugakikomeza amazi yava he mu gihe ugize urutare? N'ahandi amazi yaturuka. Ubwo rero namwe mukajya murenganya abagabo banyu ngo ntabwo we bakurira, ntabwo we gukora nawe utabigizemo uruhare. Kizakaga ko we amazi uyafite kandi uzarebe umudamu uramutse abyishyizeho agakoza agatoki kuri kiritorisi amazi yameneka ari menshi. Ariko umugabo ajya kumukorera amazi ntaze kuva. Hariho n'abadamu nabo kandi baba baramenyereye ubuzima, akumva ko kwikinisha ibyo bikemura ikibazo. Akumva ariko umwaramuka agiye gusambana hanze bakamunyaza biri bukunde, ariko kuko afite ingeso yamubayeho akarande yagera mu rugo iby'umugabo mukorera ntibimunyure. Ntutegerwa n'iby'umugabo agukorera si ibyo hanze uzaza. Ubusanzwe abagabo bamwe batazi kunyaza iyo bahuye n'indaya ziba bishya kuzinyara, maze zikabatutuza nk'ibikariwe. Ibikariwe ni uko izi nkari z'umwana maze bakibeshya bazi ko akaza mbwira ati ngewe nzi kunyaza yahebye ukajya yahuye n'indaya irangije munyari munaga nk'imyanda y'inkari arangije akabwira umugore ngo ntunyara abo hanze baranyara, ariko hanze yamushyizeho ibinyari bikari binuka amushyiraho ngo azi kunyara kandi ho
bakaza no kubata ku mugore wawe kugira ngo unyare amazi aza bisaba kwiyoroshya ukazirekura ziraza ziba ziri hafi ntuzirekura si ugufungura si ukuvuga ngo urafungura zimwe nyine z'umwanda iyo wirekuye ziriza iyo wirekuye ugaha agaciro ikintu uri gukora ukumva mu mutwe urafunguye ukafunga ukumva n'ahandi hose nta ngufu bishyizemo ntabwo ari intambara koroha kandi ni igihe utangira kujya muri muntu ugahita uzana amazi ameze nka glycerine y'amazi akuzura mu gitsina hose umugabo yakwinjira mu gitsina kigahita kiruka kikijyanamo urumva rero iyo ayo ni amasekeresiyo ubwo ni bwa bubere igihe wagiye muri muntu kunyara rero ni igihe bagukunguse ugahita uzana amazi ayo mazi aba asa n'igitare ataruka nk'isoko ifugutse ahantu ibyo kandi biraruhura uzareba nk'umugore wambutse wabakubitiye ku isima mu gitondo usanga habaye nk'umweru kubera iki ariya mazi amazi aba ari urwererane hari amazi meza cyane yesa amazi nk'igitare nuko bose ahubwo n'abaganga bahanga barabyiye basanga nta na mikorobe ziba muri ariya mazi ushatse wanayimuda ntubujugunya gutere mu nda ikibazo byose birashoboka ubundi umugabo unyaza umugore yirinda ko igitsina cye kigwa ndetse akamenya neza igihe umugore we yarangiriza kuko bifasha kumenya nawe ukuntu ari bugenzure umuvuduko we ndetse akaza no kumenya niba agiye kurangiza mbere umugore bityo akaba yashaka uburyo aba akuyemo igitsina cye gahoro gahoro agasa n'ukorera inyuma mu rwego rwo kwirinda ko yahita arangiza vuba umugore we atararangiza nuko bigenda ubundi mu gihe cyo kuri imibonano mpuzabitsina hajya habaho kunyara biba mu ruhande rw'umugore cyangwa umukobwa igihe asohora amavangingo ashyushye aturutse mu myanya myibarukiriye ibi bitewe n'uburyo budasanzwe aba yatewe n'uwo bakorana imibonano mpuzabitsina abagabo bakabigira mu ruhare rukomeye ndetse n'abagabo bakaba bagomba kumenya neza uburyo babyitwaramo muri iki gikorwa n'icyo bakora kugira ngo abagore babo bazane ayo mavangingo menshi hari umugabo utajya kunyaza umugore twese dukeka atarangiza kandi amavangingo yapfuye mu mugore ugasubira inyuma kamusubiramo umurababara cyane uretse no kuba bararibwa n'umugongo no mu kizibakinda aba bagabo rero reka mbita baswa kuko hari ikindi ugomba gukora cyatuma umudamu arangiza nayo mavangingo agasohoka tubize kubigisha sisitemu yo gukoresha urutoki rw'igikumwe igikumwe kibasha gukora nk'iby'igitsina cyakoze gusa n'igikumwe nubwo wamusumba zose uraruhinasha kuko uraruhina rwose ntukoresha igitsina cyawe kubera ubushyuhe bw'ariya mavangingo urahita urangiza vuba umugore amazi amusubiye aho urabanza ugakoresha agatoki ukagahinduka ubanza ukamugabanyiza ayo mazi cyane nyuma ugakoresha igitsina ushobora kuturangiza amazi yamaze kugira n'undi muto twakwigisha abagabo si byiza yuko umugabo atanga umugore wo kurangiza kubera yuko byanze bikunze niba ntabwo ari intambara murimo si byiza kurongora umugore ucecetse wazinze iminkanyari wazanye idundari mu gahanga umugore urasakuza muganire mubaza ati ni byiza nkomereze aho se nk'urya hari n'amagoya ayo magambo oya abantu batandukanye hari uwabwira amagambo sandi masike atazishira ukamuca kireba ukaba uratuza ahubwo amagambo ubwira umugore kuvuga ngo sheri uraryoshye umeze ni kumuha kuraje mbere ariko nawe ni amagambo oya bitandukanye biterwa n'amagambo kumubwira ngo sheri umuntu urarangiza se ni ukuvuga ngo rero yositina hari iki ntege ahubwo ukijya ahubwo ngo niwe uraryoshye ku ruhande rwawe ariko hariho rwe niba banakubwira ati isuku iriye cyangwa igitiyo kiriye birimo nawe icyo bigutwara umwe ku ijana ariko abandi hafi ya bose bashaka kubwirwa amagambo uraryoshye umeze neza komereza aho ngaho kuraje jeri yesi ayo magambo atuma kandi amazi akomeza kwizana kunyara rero byumvikane rero ko kunyara mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina bitandukanye no kunyara inkari zisanzwe kuko ahubwo ari uburyohe buba bwinshi umugore aba ahawe n'umugabo ugatuma umugore asohora amavangingo bikanatuma ububobere mu gitsina cye burushaho kwiyongera ariko si umunezero ahabwa n'umugabo gusa nawe akabigiramo uruhare kuko aya mazi umugabo ubigizemo uruhare utabigizemo ntabwo ushobora kuba yaza bigiremo uruhare nawe wumve ko icyo umugabo ari gukora nawe wajya ukora bigakunda kandi na byiza burya vesina kudatanga umudamu burya iyo mutagira imibonano buri wese aba agomba gukora yirwanaho shaka umunezero umugabo ashaka umunezero mufashanye ariko bikaba byiza kurusha iyo murangirije rimwe ukabanza ukamurwanaho iyo amavangingo ukayasohora wamara kuyasohora rwose ubona ko bihagije ubundi mugatangira igikorwa cyo kurangiza umuhango mwatangiye biba byiza burya nta n'iyo byabayeho niho na mu rugo hari akanyamuneza
kuburyo uzarebe iyo mu rugo ntayibonano yabayeho ubyuka murebana nabi niyo mwayikoze ntigende neza aho yaya amavanye ngo yaba yamupfuyemo kugani ku mugani wawe ntihandi umugabo umugore abyuka kureba niriwe mubaza n'isa gusa akaguhereza rakete kubera iki nta kintu ugize ukora cyamunejeje erega gukora imibonano ntabwo ari ubuhanga bundi ahubwo ni experience bisa experience kugira ngo umenye ibyo ukora ubuhanga ni experience bipfana iki